ikaze mwese abakunda kandi bakanakurikira Itabaza TV. Reka twizere ko aho muri hajya hatandukanye mumeze neza. Reka tubahe ikaze rero kuri iyi nkuru tugiye kubategurira ubungubu ivuga kuri COVID-19, aho Minisitiri Gatabazi yavuze ko nta Munyarwanda ugomba kurenza 2021 atarikingiza COVID-19. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean-Marie yatangaje ko nta Munyarwanda wemerewe kurenza uyu mwaka wa 2021 atarikingiza icyorezo cya COVID-19 kandi ari mu byiciro byateganyirijwe iki gikorwa kuko ngo inkingo zitabuze. Uyu muyobozi yabimenyesheje itangazamakuru kuri uyu wa 28 Ukuboza 2021 ubwo yasuraga icyumba ntangamakuru cyangwa se command post kuri COVID-19 kiri mu karere ka Rubavu anakurikira uko ikingira riri kugenda. Ministre yagize ati ntabwo tuzigera twemerera na busa umuntu wanze kwikingiza kujya mu bandi kugira ngo ajye kuba yabatera ibyago byo kuba bakandura COVID-19. Ariko nanone ntabwo tuzatuma umuturage w'umunyarwanda aguma mu buzima bushobora kuba bwamushyira mu byago kandi dufite inshingano mu buryo bwaribwo bwose bwo kumurinda ubuzima bwe. Ubuzima n'ubwawe ariko na leta ifite inshingano yo kugufasha kugira ngo utere imbere. Yavuze ko ariyo mpamvu guverinoma y'u Rwanda yashyizeho gahunda yo kubuza abatarikingiza kugera muri serivisi nyinshi zitandukanye. Nkuko mubizi rero ari serivisi nyinshi bashyiriyeho ko ugomba kuzikora ari uko ufite urukingo inkingo nyine wikinyije COVID-19. Yakomeje rero agira ati abatarabona urukingo benshi ntabwo bazemererwa kujya muri izo serivisi, niba hari n'abasigaye bakeya nabo mubagereho vuba kugira ngo bose bikinyize. Tariki 31 izagere nta muturage n'umwe wo muri Rubavu uri hejuru y'imyaka 18 utarikingizwa. Yakomeje avuga ko intego ihari ari uko nta muntu ugomba kurenza tariki ya nyuma y'ukwezi atarikingizwa. Tariki ya nyuma y'ukwezi ubwo ngubwo ni uku kwezi turimo kwa 12 gusoza umwaka wa 2021, ni ukuvuga ngo uyu mwaka ugomba kurangira abantu bose bemerewe bafite uburenganzira bwo kwikingiza barikingije, kuko ngo icyabuze ntabwo ari inkingo ahubwo icyabuze ni abantu bo kwikingiza. Ati rero ni nayo ntego dufite, nta muntu ugomba kurenza itariki ya 31 hano mu karere ka Rubavu ndetse no mu gihugu hose atarakingirwa, kubera ko inkingo zo kubakingira urukingo rwa mbere byibuze zirahari, nihagire uwitesha ayo mahirwe. Naho ngo abatarasobanukirwa batemera kwikingiza yasabye ko umwuka wera cyangwa roho mutagatifu yabagenderera bagasobanukirwa ibyiza byo kurinda ubuzima bwabo aho kugira ngo babushyire mu kaga. Agarutse nyine ubwo birumvikana ko yagarutse kuri babandi binangira bakavuga ngo ntibikinyiza kubera ko kubera imyemerere yabo. Yavuze yuko rero nabo umwuka wera cyangwa se roho mutagatifu yazabagenderera bagasobanukirwa ibyiza byo kurinda ubuzima bwabo bikinyiza iki cyorezo. Reka tugaruke rero ku bihano bizahabwa ku abazafatwa bagumura abaturage cyangwa se babashyiramo imyumvire itari myiza yuko batakikingiza bitewe n'impamvu runaka ziba zitarasobanutse kenshi. Muri iki gihe cy'ikingira hari bamwe bagaragaza ko batemera urukingo cyangwa se inkingo zose bishingikirije icyo bita imyemerere yabo y'iyobokamana, barimo n'abayobozi ba leta nk'abarimu banditse ibaruwa basezeye ako kazi nyuma yaho hashyizweho amabwiriza abasaba kwitabira iki gikorwa. Minisitiri Gatabazi yavuze ko bigaragara ko nta ruhare amadini n'amatorero byemewe mu gihugu bigira mu gutuma aba bantu batikingiza, cyane ko ngo ahubwo yagaragaje umusanzu wayo mu gukora ubukangurambaga busaba abayoboke bayo kwitabira iki gikorwa. Gusa ngo hari abantu bafite ubuyobe bayakomokamo bashobora kugumura abandi bagatuma batikingiza, abo bakaba bazahanwa n'amategeko nk'uko yabivuze. Yagize ati rero ariko hari abantu baba bafite ubuyobe bakomora muri ayo madini bashobora kuba bayobya abaturage. Icyo nyirango tubabwire rero ni kimwe, uzafatwa abuza abaturage kujya kwikingiza, uzafatwa ari kugumura abaturage, uzafatwa abuza abaturage kujya muri gahunda zibarindira ubuzima azabihanirwa n'amategeko. Kugeza kuri ubu ngubu rero abanyarwanda 7,000,000 611 ndetse na 656 nibo bari bamaze gufata dozi ya mbere y'urukingo rwa COVID-19. 5,642,766 bafashe doze zombi. 118,371 bafashe doze ishimangira. Ubwo ni doze ya gatatu cyangwa se urukingo rwa gatatu. Iyi nkuru rero mwayigezwagaho nange uzabakiriho Jean Gabriel. Katubashimire ko mwahisemo gukurikira Itabaza TV kandi mukomeze mukunda ibiganiro byacu munabikurikira. Turabakunda cyane, Imana ikomeze ibarinde.